uduhema kapera twigende. Ikibazo cyari Loki sana abikora yorosaho ni washona ni wamenya wagwana sha anyway she day abirai day aha oya sinatinza more kareka sinatinda no araza mwese tsamikina ni kumakoma mo gatoza undebe ko yampa ya araza mwivuga vuga amazina ni kumakoma mo gatoza kondebe ko yama mama lota yama spectacular. Turi kumwe bro ante mukuru wanje asante sana kabisa nawe bine turabivugana ni ibintu bibiri bihabanye. Oya reka nkubwire ikintu kimwe Kennida, ibintu by'amafaranga no kwerekana amafaranga ntago tukiruka ntago tukirukira ibyo bintu waranganze wamfutse amaso ebana na nukuri ntago tukirukira ibyo bintu ahari turayarya yaba adahari akagenda nge ndumunsi nakubwiye ko ndumuntu ngewe ugira ibihumbi ijana kuri konti nahiza nkahiza nkayarya akagera kuri zero asemani wajya guyatanga muri Kigali kugeza yatangaga nyine munyemera aho bya bintu byari by'ubusitari mutabizi kandi wabaga hariya hepfo ku ruyenzima hariya nari narasobanukirwa amafaranga ashaka banukirwa abantu batema ibiti naramenya gusabiriza pazo niwe yandiriye amafaranga uwo pazo yari amafaranga yanje ese waraye muhaye pazo buriya ko bimwe mujya muserereza ngo ngewe ngo nako Kigali ngo ngiye nako Kigali ngo twapfuye umukobwa ngiye nako Kigali twapfuye pazo pazo arangiye kundeka ngiye nahise nahise numva nkungabanye pazo nagendaga muri club akaba ari we bouncer yanjye pazo ari wumenya prices z'inzoga pazo ari wumenya binuza abakozi bo mu rugo ari wubakubita ari gukura akantu kanjye kose pazo ari we ewana pazo ankorera ibintu byose noneho ko Kigali araza aramunkuraho reka kunda ku Rwanda nge nta nubwo yarwanaga oya ntawe nigeze mbona pazo arwana ntabwo yarwana kereka niba ajya arwanira ahandi hantu none se uzataha cyangwa ugiye kugwa muri Canada nzataha ejo bundi rega mu rugo ndacyafite akazi kenshi gakomeye mwakwigumye muri Canada ba mwana wa mwakwigumye muri Canada kutangiye gusohora indirimbo zizima uzi ko nta muntu uzi indirimbo yawe ko yasohotse yari yarasohotse ariko iriya ndirimbo mani kubera ituma mushaka mukunda views Enough yari yarasohotse kera iyi kana nakashingura cumi nyine naka video mba nashizemo kugira ngo nibura babone ko nari naragiriye burayi ubusa ariko ibintu ugiye gukorera abanyarwanda abanyarwanda kazi nzi indirimbo Kennysol agiye kuzasohora ariko izo ndirimbo nizisohoka ko abatipe bagiye kwifata ko bagiye kwifata amapfubyi abatipe ko bakaniye noneho iriya featuring yawe na bitre ko abatipe bazasara ebana tugiye kuyibakubita kabisa nyimanuka kabisa kanicecece kana abantu nuko bagira kango duma ngo aravuga cyane ngo duma ngo barimo barakanga ngo duma ngo sinzi ngo musohora izo ndirimbo zibiri ko abatipe bose bagiye gusubira ku isuka wabonye ibintu ba krisizi bari gukora iyo ndirimbo ariko niwe wayipromotinze ngewe bana nayo nakundaga ariko irarenze tujye twemera ubwo muyisubiramo twibereye ku rwa nibereye n'ibyana kandi ibyana nabyo yarasubizamo bana ntuzanagwe umuntu avuga ati n'umuswera ko ari n'umusitari nawe arimo arasubizamo bana ishaka hehe ngiye se ko ndi umufana ariko wa muganuri uri n'umufana cya ayo wacyo ari cyaje uhunga ukunda gufana cya kindi cy'ikiraperi kiri mu kimwe cyandikira Dani nanone ntago yandikira Danari yandikira danararenze ako Danari uziko narenze buriya nuko nyine ariko urabizi ko ushobora kuba urimo urashaka gusavinga Danari nanone kumba urimo urababaza wa mujyama umwandikira wowe ushaka kugira ngo Danari nanone kumvisha ko arenze kumbe uriya mujyama nawe urimo uramukuraho credit ziwe kandi abari wowe wabikoze ariko mwagiye mugira umutima Danari se arabikubwiye Danari yakubwiye ko hano harimo
Dani ntabwo yabimbwiye ariko ndabizi. Abibwiye n'iki se do? Amva da da kuno shaka mu butiko. Turu kuno shaka mu butiko. A serious relationship n'ushaka umwitsumaze iminsi utaka utaka ngo waranzwe ngo warababajwe mu rukundo. Ninde ashaka asi yarimo. Ndumva yirirwa mwira ngo yarababajwe mu rukundo ngahagize umukobwa umusayidira kwewe. Nta hari cyane kirimo kiraza hano. Ngira ngo niwe mareje matiri usigaye wenyewe niwe zankura n'iyi mihanda. Uwo mwana nagira hano barimo arasaviza nagira hano n'ukuri ke nzahita mbasezerera nzahita mbabwira ati mihanda yanyu hariya. Uzahita ureka n'ubutinganyi. N'ubutinganyi nzahita mbuvamo. Bira bintu by'inshuti zawe barubina bya bintu bya barubina. Bya iboro bya barubina. Ya iboro bya barubina. Narabihagurukiye bya bintu n'ukuri bigomba guhagarara. Ariko nibanyirukane muri Canada ubutinganyi mukomeze. Abatinganyi mwese. Sora kwivugisha gutya kajya kubona baraje baravuga ati ngo risasa rero turashaka kugusubiza iwanyu muri Afrika kuko uri murahohotera ikiremwa muntu. Abatinganyi muri abanje. Wamfani abatinganyi. N'uburenganzira bwawe. Abatinganyi turabakunda n'uburenganzira bwanyu. Batwifitiye ubunebwe bwo kuza twe. None gahunda zisigaye iyi live ndashaka kwirangira irangira muri aka kanya bidatinze mu minota nk'itanu. Gahunda zisigaye muri Canada ni izi. Umva ndi guteganya nako mfite show of course uno munsi ya Edmonton ahubwo abantu bose ba Edmonton ebantu nuko bansabira bakaza tukarya show ni bansabye kabisa. Edmonton waba uri umurundi waba uri umunyarwanda umunyamurenge umuntu wa Masisi abo buri kigoma muri Tanzania abafumbira muri Uganda babanyarwanda bahoze mu Rwanda banze gutaha abanyarwanda mwashumba umva ibyo bintu uvuze haburagaho eh ndagutikura ngiye yaka ndagutikura bene ya bene wabona yaka umva no munsi muri waburu umusazi waburu umuna pagwana waburu umupede waburi iki Kennysol agiye gukora show muri Edmonton tell a friend maze kabisa baze turje show dore niyo minsi ya nyuma nsigaranye nimudusebye abantu muri Edmonton nimudusebye kora nimudusebye bizaba bimenyesha ko nundi muhanzi naza muri Canada nawe ntago tuzaruha ntago yakwirirwa tegira ndege nawe yakwirirwa tega indege ivazaho tawaza muri Edmonton nika mbibasubiriremo kandi ibi bintu ndumba niwe ubikora niyo yo birwaniga abantu nibambaza ati Edmonton tujye nzabwira Kennysol yarafropinze ntago tujya hari abo ihoreri rero buri muntu uri Edmonton ibyo mwinywesha ubuyoga bw'amake mugahita musinda vuba abantu ba Edmonton basina mu minota 2 ubitegereze nago bageze mu gitondo kuri nago bageze mu gitondo mutipaza n'icupa rya bakaridi pesha wiwe pesha nu suhari uraza kuba rebi ijoro ndakwiye uraza basindira iminota iyo reka genda abantu ba Edmonton basindira iminota iyo abantu ba Edmonton kila mtu uri Edmonton nibudusebya nakazi kanyu umuhungu wanyu Kennysol igikurica Kennysol ara Kennysol araza kuba yibere Edmonton harasha umva harasha papa wa Bruce Melody yarabivuze ngo kuri stage ubumeze nka Cristiano Ronaldo ukoresha igihe neza Kennysol yari kuri stage my friend ntabwo asiga nakantu nakamwe inyuma ntabwo wakwicuza amafaranga yawe ibisugukabya ibisubushuti niko bimeze genda wirebe umva baze kabisa baze turje show
Ebana ni sanga Piedmontoni. Ubuse si turi ya saa saba, I think so. Lakini ngo yakoze comment hejuru ntabwo nayibonye, lakini please nsubiriramo comment yawe. Ndabona abantu bari barambwira ngo nsubize, ariko ashobora kuba yanagiye. Ni saa saba zanuza, ni saa saba za Edmonton. Yego, ubu ngubu nyine turacyari kwa no kwitegura abantu baba baretse kunywa. Ebana tuze kubitangirira rimwe. Urapa pominga saa ngapi? Ni amasaha nyine ya nijoro, saa sita, saa tanu, saa tanu ndaba ngiye kuri stage kabisa. Saa tanu, so ni ukuvuga ko from now kugeza ya hari acyari amasaha nk'icumi. So there is time abantu kugira ngo basharinge video, kugira ngo barebe, kugira ngo bigere iki abantu bari bageze. Lucky avuze gute? Lucky aravuze headphones zanje uzazihe Kennysol nuzongere kumbesha. Yego nzazimuha Lucky. Ubu Lucky niwe muntu wa mbere yambirivingiyemo, guys. Hari abantu niyo navuga iki n'ibi bigambo byanjye ntashobora kuvuga. Lucky niwe muntu wa mbere yambonye ahita avuga ati uno mutipe ibintu arimo arakora. Ankura muri Uganda arambwira ati vayo hano mu Rwanda tukurebe, uri umunyarwanda, vayo tukurebe. Uwo Lucky ni total respect. Ubu nkaba ndi hano. DJ Ferry, iyo account muri wo murareba DJ Ferry yindi, nge ntanga shara DJ Ferry yindi niwe muntu uri murazana abahanzi hano muri Canada. Ikintu cyose mujya mubona buri muhanzi wose ubonye uwo DJ Ferry, uyu nguyu DJ Ferry. DJ Ferry D niwe ni kugatweke. Ikindi kintu. Umuntu yitwa Lucky niyo nangiye kubanza kuvugaho, lakini umuntu nawe udusupportinga bya danje kandi adashizemo amarangamutima cyangwa iki. Mbona amakomenti menshi ngo timu runaka, ariko nzi ko guhera umunsi wa mbere Lucky ariwe muntu wa mbere wa supportinga ga talents. Ikindi Ferry DJ Ferry to him, niwe watumye ibi byose biba. Urugendo rwose tumazemo iminsi muri Canada ni umuntu wahabaye kabisa, wifuza nyine ko umuntu umunyarwanda wese yazanga agakora amafaranga. Urumva rero ni umuntu ukomeye cyane. Kandi Ferry ntabwo abikoreye wowe wenyine, abikoreye mwese, arimo arabikorera Abarundi, arimo arabikorera Abanyarwanda. Ni ikibuga ari gufungura mana, ni bino bintu nuko umuntu atahita abibona aka kanya, ariko mu minsi umuntu azajya ahagarara avuga ati ni Ferry niwe watumye tuzanga twese. Very true. You know? Very true. So soza abantu babwira ijambo rya nyuma, asigare dukora ibyo tugomba gukora. Ebana abantu banje bose mbere na mbere buretse ni wibagirwe ko umukobwa witwa Esther agenda abavuga ko yabariye. We Esther no nta nazi bega mani kundu mustari bro. Abantu babwira ijambo rya nyuma. Esta wari abana bawe. Umva se. Umwesta rekana nduwa mwesta. Ega Esta naje ndare Esta ni bigoye. Ati ngo vuze Esta ni bigoye. Abari kwira ati ngo vuze imiringa. Nashimira kanyina abantu banje nyine bakomeza ikindi nyine abanyarwanda abana banje muri rusange. Ebana runo rugendo nzarurangiza ejo bundi ngiye kugaruka, turaninga ibintu twatangiye kabisa. Ubu ngubu nta guhagarara, uru rugendo rufunguye mu mutwe cyane, tugiye gutanga proje nyinshi cyane kabisa. I can't wait. Kimwe ndashimira Muzafaru. Njyewe ari kubarabizi, njyewe barabizi, mushimira utanshimira biba bigaragara. Muzafaru nubwo aba yigize umudage mu frapperi bwe, uyu muntu ni uwa Muzafaru kuba atamuzi no mugabo w'uruhara tumuvugana. Uruhara rwanjye uruzanye gute? Nakoga nitangiriye itama. Abantu barimo baravuga